Mu isi y'imideli ndetse no kurimba muri rusange uko imyaka igenda ishira n'indi gataha ni kimwe mu myambaro yo hambere igenda igaruka ikongera guhararwa bikagaragara nk'ibyisubiramo. Hari ubwo bika imyenda rero kubera ko itakigezweho ariko kandi nyuma y'imyaka itari myinshi ukabona yongeye guhararwa. Uyu munsi rero turagaruka ku myenda imwe n'imwe yo mu bihe byashize igenda igaruka ahanini ugasanga yambarwa n'urubyiruko. Icya mbere ni bucket hat. Ni ingofero y'uruziga ariko kandi ifukuye zamenyekanye hagati y'umwaka w'1990 n'umwaka w'2000. Zambarwaga n'abarobyi b'amafi kugira ngo badatoha. Yabaga ikozwe mu budodo hamwe na jaune de laine ifasha mu gihe cyo kuroba hakonje hamwe no kwirinda ko imvura yagwa mu maso. Izi ngofero rero zaje kugaruka mu miteri y'abagore muri Ireland no mu Bwongereza nyuma igera no muri Amerika imenyekanishwa na Audrey Hepburn ndetse na Jackie Kennedy. Zaje mu ishusho itandukanye kuko zo ntizari zikoze mu budodo. Nyuma bucket hat yaje kwambarwa n'umuhanzi w'umunyamerika ikaba ifatwa nk'ikimenyetso cy'injyana y'umuziki w'abaraperi mu mateka nko ku munyamakuru wa MTV News Wendy Hersler yabyanditse ubwo uyu mugabo yayambaraga. Uwundi mwenda wagezweho kera ariko kandi ukagenda ugaruka ni blazer en cuir. Ryari umwambaro wa gisirikare ahagana mu myaka y'1900 mu ntambara y'isi. Ikoti kandi ryambarwaga n'abarwanyi b'Ubudage batwaraga indege z'intambara. Ubwoko bw'ayo makoti rero bukunze kwambarwa n'ingeri zose haba abakobwa cyangwa se abahungu. Mu yindi myambaro harimo oversized glasses. Na amadarubindi yatangiye gukorwa mu mwaka w'1929 agurishwa ku bantu bakundaga gusohokera ku mazi. Aya madarubindi rero yaje kuba ingenzi ku byamamare bya Hollywood. Kurt Cobain, umwanditsi w'indirimbo akaba n'umuririmbyi, yayambaye mu birori byo gutanga ibihembo ku bahanzi cya MTV Video Music Awards mu mwaka w'1993 kuri Tapis Rouge. Aya madarubindi rero akaba giharawe mu byamamare ndetse n'urubyiruko rushaka cyangwa se rwifuza kwisanisha n'abo bantu bamenyekanye. Indi myenda ni tube tops hamwe na crop tops. Mu myaka y'1970 abagabo bazikoreshaga nk'umwambaro wo gukorana imyitozo ngororamubiri. Kuri ubu rero iyi myambaro yaje kuvamo imideli myiza cyane ko yambarwa n'igitsina gore bakayambarana n'imikufi mu ijosi. Iyindi myenda rero ni baggy clothes. Ni amapantaro manini cyane yambawe cyane n'abatwara skate hamwe n'abahanzi b'injyana ya hip hop mu myaka y'1990. Ni pantaro ibifashe hejuru ariko kandi hasi ikaba irekuye cyangwa se ari nini. Bivugwa ko iyi myenda rero yavuye muri gereza yo muri Amerika ubwo abari bahafungiye batemererwaga kwambara imikandara kandi hatari kuboneka imyenda ibakwira neza bagahitamo kugenda basa nk'abazikurura. Muri icyo gihe kandi imyenda yaje kutavugwaho rumwe n'abantu benshi kubera ko umwambaro w'imbere ubugaragara. Iyi myambaro kandi ntabwo ikiri umwihariko w'abagabo gusa kubera ko n'abagore cyangwa se abakobwa basigaye bayambara. Cargo pants nayo ni amapantaro yambarwaga n'abasirikari b'Ubwongereza mu mwaka w'1938. Yagiraga umufuka umwe ku kibero uruhande rumwe n'imbere. Uwo ku ruhande wabaga ari uwo gushyiramo telefoni hamwe na radio ndetse kuri ubu abantu bose barazambara. Nko ku bakobwa ntikiba ngombwa ko bitwaza agasakoshi ko mu ntoki. Mom jeans hamwe na boyfriend ni amapantaro ya kera y'abagore hamwe n'ay'abagabo agezweho ubu ngubu. Ayo mapantaro kandi abafashe hejuru kandi igenda igera mu nda hasi ikaba ari nini idafashe. Satin coil woven strip dress and satin tops akaba ari amakanzu hamwe n'amashati n'indi myenda yiyubashye y'abakobwa ikorwa mu gitambaro cya satin agezweho kuri ubu ngubu rero. Yakorewe bwa mbere mu gihugu cy'Ubutaliyani mu kinyejana cya 12 ariko kandi yamamaye cyane mu Burayi mu kinyejana cya 14. Mu yindi myambaro igezweho harimo Martin's Jordan Smooth Leather Platform Boots akaba ari inkweto zakozwe na Martin Scrauss wari umuganga mu gisirikare cy'abanazi mu Budage mu ntambara y'isi ya kabiri ubwo yavunikaga akabumba mbari mu mwaka w'1945 inkweto yambaraga yasanze zimubangamira. Ubwo yaratangiye gukina rero bote yambaraga yarazihinduye kugira ngo zimukwire zivamo Martin's Jordan Boots ziharawe kugeza ubu ngubu. Izindi nkweto zigezweho ni canvas
zatangiye gukorwa ari inkweto z'abakinnyi ba basketball mu mwaka w'1917 ariko kandi mu mwaka w'1922 zaravuguruwe ubwo Chuck Taylor umukinnyi wo muri Amerika yasabaga sosiyete gukora urukweto rutuma umuntu yisanzura ubwo bari bamaze gushyira ikimenyetso cya Taylor kuzamenyekanye nka Chuck Taylor All-Stars Small Shoulder Bag nazo zamenyekanye cyane mu mwaka w'1990 zizanwe n'umukinnyi wa filimi Carrie Bradshaw ubwo yagaragaraga muri filimi yiswe Sex and the City kuri ubu zikaba zikorwa n'amasosiyete akomeye nka Prada, Gucci n'izindi nyinshi mu yindi myenda kandi yamenyekanye harimo bell bottom cyangwa se flared jeans bakaba barazihaye izina kubera uburyo ziteye zaje mu kinyejana cya 19 ubwo abakozi bo mu bwato bw'Abanyamerika barwaniraga mu mazi bakoraga nta mpuzankano ayo mapantaro kandi yongeye kwamamara mu mwaka w'2000 kugeza n'uyu munsi akaba aramwe mu mapantaro aharawe cyane iyo ni imwe mu myambarire yakanyujijeho mu gihe cyo hambere ariko kandi n'ubu ngubu ikaba iri kubica bigacika mu Rwanda ndetse no hanze